munava hanze yurira indege aze ngo aje kureba ngo umukozi w'Imana ngo pastor cyazi Kanombe ati nageze mu Rwanda ngo nje mu yihe hotel se nari kumubwira iyihe cyake mubwira Amarogi ya Nyabugogo niho nari Steven tubundi gaza kusura mu rugo ubwo uzi kwinjira muri ako gapangu nabagamo wamanukaga ku meza kanya cyu nyageze hagati nkajya nyabuka ngo ndebe ko umuzungu w'abandi yasubiyeyo nkabona ndi inyuma ariko yahahamutse no kwinjira mu nzu kwari ukwirasa nabwo akwepa imbabura z'abandi yicaye ku ntebe nayo ati agati karabaye umugabo mbona bizi ibyuya ahita ambaza ati niwe Pastor Theogene njya mbona kuri YouTube ati urumva n'inzara yari ikirimo ati niwe abimbaza gatatu ati niweho Theogene ndikiriza udukomeza ari ubu buzima ubayemo arambwira ngo ndakijijwe nakiriye Yesu izo bataduhaye azaziduha izo bataduhaye Zaburi nshya. Yesu ashimwe. Munyemerere dufate bira dusome ijambo ry'Imana twumva icyo Uwiteka avugana natwe mu ijambo rye. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Matayo igice cya 25 duhere ku murongo wa mbere tugeze ku wa 5. Nubona akanya ugeze mu rugo uze guhera kuri murongo wa mbere ugeze ku wa 13 turaza kujya no mu ntego y'igiterane nyirizina. Dusome urwandiko rwandikiwe itorero rya Efeso igice ni icya 5 umurongo ni uwa 14. Duhuze iyo mirongo ibiri iri mu bitabo bibiri bitandukanye twumva icyo Uwiteka avugana natwe muri iki gitaramo cyiza cyateguwe na Korali Beteli. Ndumva twageze, reka dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo igice cya 5 cya 25 duhere ku murongo wa mbere tugeze ku wa 5. Haranditse ngo icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzajyanwa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe, ariko muri abo 10 5 bari abapfu, abandi 5 ari abanyabwenge. Abapfu bajyanye amatabaza yabo ntibajyana amavuta, ariko abanyabwenge bo bajyanye amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo. 5 umukwe atinze bose barahunikira barasinzira. Imana idufashe cyane. Subiremo umurongo wa 5. Haranditse ngo umukwe atinze bose barahunikira barasinzira. Imana nidufashe cyane. Urwandiko Paulo yandikiye itorero rya Efeso igice cya 5 umurongo wa 14. Haranditse ngo nicyo gituma bivugwa ngo usinziriye we kanguka uzuke, Kristo abone uko akumurikira. Imana iduhane umugisha mwinshi. Amen. Reka twongeye tuvuga amazina yacu. Ni umuco mwiza w'abaganira ijambo ry'Imana. Nitwa Niyonshuti Theogene, ndi umugabo, mfite madamu n'abana 4, abakobwa 2 n'abahungu 2, kandi n'abana beza basa na se. Turasa maze reka mbabwire mbere yuko nkomeza, Imana irashoboye. Cyumweru cyashize narwaye amaso mu buryo bukomeye, ntinya kubibwira perezida kugira ngo hatabaho ukundi, ariko njya kwa muganga banyandikira n'amarineti yaratukuye ku buryo ntajyaga hanze ku rumuri, ariko nsenga Imana ngo Mana nibwo bwa mbere ngiye kugera muri Gisenyi, mbabarira mufashe nzabe nakize.
ndacyayarwaye, banyandikiye rinete. Rero ndeba kuri ndi buze nambaye rinete, baravuga ati ntabwo ubundi bw'umujyi. Ndazireka. Rero umfashe wigira inyuma gato kubera urwo rumuri, urabungiriye neza, Imana iguhe umugisha. Ndi umupasiteri, nturutse muri paruwasi ya Muhima ku itorero rya Kamuhoza. Turi umuryango mugari mu rugo, uretse abo bana basa na se bane, mfite abandi 10 nabo tubana twahujwe n'amateka. Njye Imana yampamagaye ndi imbobo. Njye naragangikaga, nari imbobo y'imihanda. Rero kuko nari imbobo Yesu angiriye neza, mpita ndabura izindi mbobo ngo zize twiba. Iriya ndirimbo muririmbye sinzi na mwarayikoreye amashusho, ndahombye. Nari kuzagaruka wenda nkaza tukayirapamo mugashyiramo nk'umurongo wa hip hop, kuko Yesu bariya babingwa na barabemye. Ndishimye, umutima wanjye ndumva wuzuye umunezero wo kubana namwe. Toro rirabizi yuko ndi hano, bampaye intashyo. Madamu wanjye yamperekeje arambwira ngo mbasuhuze, mwakire intashyo za bene so. Arabakunda. Nabonye murya umuziki, mujye murya bicaho byagaciro, siko bimeze. Nabonye hari abapapa bacuranga, rero haraho nabonye yafashijwe, mbona ari hafi kukata, ari kuri serivati wawuriye bigacaho byagaciro kari haha. Rero turi kumwe uyu munsi, n'ejo turi kumwe. Barambwiye ngo ntanga ubuhamya, ndi umwe mu bapasiteri batagira ubugugu bw'ubuhamya. Ubugugu bw'ubuhamya ngira, tuzajya tugenda tubihurizamo, ubundi twiganire ku ijambo ry'Imana. Imana iduhane umugisha mwinshi. Mwana wanjye w'imfura ni umukobwa mwiza usa na se, yujuje imyaka 10. Uwa kabiri umukurikiye ni umuhungu asa na se nawe, yujuje imyaka 7. Imfura yitwa Pramedi, umukurikiye yitwa Ansa. Neno ucutse yujuje imyaka 4 yitwa Hilo. Neno uri kwibere yujuje amezi 5. Bese nashatse uburyo nzengereza igini Yesu nagira ibyo akora. Niga ishuri rya Bibiliya bambwiye ko daimoni idapfa, ariko hari igize zengera. Ujye ushaka uburyo yizezengeza, nubwo waba utaratabarwa ukizunguza agataro. Umwana uzabyara uzamwitere Ponse bicaho bya. Noneho naho bataguhamagara mama Ponse, urabizi ko igihe kikwita izina. Iyo uzunguza agataro baravuga ati mugore w'agataro, ukagira ngo niko kagushatse. Ariko uzajya ushaka uburyo urizengereza, uvuga ati wa mwana wanjye ndakwitare Ponse kugasima, banyita umugore w'agataro, ariko ningeraho banyite mama Ponse. Basi umuntu ashaka uburyo azengereza iki igini. None ngeze ku mwana wa 4 rero ndavuga ati waginiwe, ngiye kukuzengereza. Nibuka kuntu daimoni yari izi ko umuryango we wacu ushize uzimye, bajyaga basanga shangazi niwe nasigaranye nawe, ni amateka. Noneho bakavuga ngo ifura zarapfuye ntacyo wasigaranye. Babaga bambonye Nyabugogo nafashe ibikoresho, icyo bita ibikoresho,
nabifataga byose. Babyita gusepfuza amani. Bana nafashe ibikoresho rero bagasanga mukecuru bakamubwira ngo ntacyo wasigaranye, imfura zarapfuye, ariko yicaye aheraho mu ijuru ikabona wa wundi babona ko nta cyasigaye niwe uzashibukaho umuryango. Igini ndibyara na Plamedi rikanuye, mbyara uwa kabiri rigihunyiza. Haleluya. Uwa gatatu kuwa kane ndavuga ati waginiwe, reka nkuzezengeze. Ni hahandi mpita mwita Shami. Amashami yarashibu. Rero munyamare tuganire ku ijambo ry'Imana. Imana iduhana umugisha mwinshi. Twumve n'indirimbo. Siko bimeze. Twasomye ijambo ry'Imana twasanze mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo, ni igice cya 25. Tuhasanga umugani w'abakobwa 10 ngo bageranwa n'umukusi w'ubukwe, ngo bari bategereje umukwe. Iyi korari yavuze ko tuzasangaho Yesu mu bintu bitatu bituma, ni muri 7 ariko bitatu by'ingenzi bituma nkumbura uriya munsi wa mariage. Mwari muzi ko igitangaza cya mbere Yesu yakoze ari mariage, ari mu bukwe bw'Ikana. Ese mwari muzi ko Imana imaze kurema umuntu icyo yahereyeho ari mariage? Imaze kurema Adamu aravuga ngo reka mushingire. Yesu nawe aravuga ngo nta kindi meraho ni mu bukwe bw'Ikana, kandi n'ubukwe nibwo buzasoza iki isi. Finali n'ubukwe. Zengereza igini nubwo utararekanwa, ariko uvuga ngo gahunda ni imbere. Yesu ko bimeze. Finali n'ubukwe. Kandi njye mfite sheri, niba utamufite birakureba. Na dote yararangiye, yabereye Igorogota. Mfite sheri witwa Jesus. Muvuga ngo Jesus. Ariko nzaba ngenda uko mbyumva gakega sheraje kuntwa. Dufite data bukore kubwo ninde? Ni data wa twese. Imana ibahe umugisha. Dufite data bukwe. Kuri uwo munsi nzagenda gake maze nzanibebeza. Nasa si umunsi wanjye se? Dufatanya agatoki kuka, kandi nta byapare na marene muri ubwo bukwe, kuko n'abatujyanye badutaye. Hari wigeze ararana na marene we? N'abatujyanye badusizeyo turirwariza. Niyo mpamvu Jesus yavuze ngo kuko pare na marene babakujeho ririya joro, ni njye nyine ngo n'abamarayika bazaba bicaye iriya. Iyo ariko haleluya haleluya, hariho baducungira, ari njye nawe dukimbagira twenyine bade, maze nzaniriza. Ariko haleluya, nzibuka kuntu nyirinzu yasohoye mu nzu ifite uruhinja rw'amezi 4, nturike ndire ngo sheri wanjye ari we Kristo, ayita umwitero we, narangiza mpanagure ngo kandi azampanagura avuga ngo humura ntuzongera gusohorwa mu nzu. Ninigira imbere gato nibuka kuntu inzara yandiye, nyabuka ndebe shari wanjye nawe yitegereze ambwire ngo humura ntuzongera kurira wishwe n'inzara ukundi, kandi babwire ko amarira azahanagurwa nayo bafitanye gahunda, kuko n'ingegera y'ibyo barayidibura. Ayo marira ntago arimo, nabarira bazira ubutumwa.
ubutumwa bwiza, nabarira bazira gukiranuka. Ni babandi Yesu yavuze ngo ushaka kunkurikira yiyange yikorera umusaraba we ankurikire. Ayo marira niyo bafitanye gahunda. Muhumure, Kristo azaduha keya, izo bataduhaye azaziduha, izo bataduhaye azaziduha. Abenshi twashatse abadamu tuzi ko bazaduhoza amarira, bandi bashaka abagabo bazi ko bazabahake, ahubwo bakajya babadibura. Hariyo abagabo b'abatekinisiye ku buryo akubitana utazereka pasiteri tikira ku buryo uzakwereka pasiteri ngo dore uko yangize, ntiyakubita mu maso twahita tumutenga. Ku buryo akubitana akakugurira ikibubu tikura, akakugurira ishakoshi wataka tukavuga ariko mama Rudomo kuko ukuntu umeze neza kandi warashize. Keya abagabo bataduhaye Kristo azaziduha. Jambo rya kabiri rituma nkumbura uriya munsi, Imana yanjye nzayibona amaso. Ya yindi abashumba batubwirije batuganye, ya yindi mwaririmbye abize Kole Didimanche, ya yindi twigishijwe muri Kole Didimanche, tuzayibona amaso. Tuzayibona amaso ku maso. Uretse ko tutazicara hamwe, cyo najyo kimenye. Ntazubwo aruzi kuzicara iruhande rwa Aburahamu, uzuru ni wakwicara iruhande rwa Stefani ngo bateye amabuye. Umudiyakoni wa mbere wapfuye azira Kristo bakamurunda amabuye, akararama akareba mu ijuru, akabona umwana w'intama w'Imana ngahagaze uburyo bw'Imana, akavuga ijambo rikomeye bamusekwiwe ryo muri Nyiramivumbi, akahita avuga ati bababare ntago bazi icyo bakora. Urabona mwakwicarana, wowe umuntu aragukandagira kuri petit barriere ariko nta biso kigira, ukatebuka ko ari koco. Urabona mwakwicara hamwe n'umujinya wawe. Urana wakwicara iruhande rwa Esteri wa mukobwa we wanze gukura ibyinyo umwana, kandi yarabonye uburyo bwo kuyarandamuramo. Ubwo urabona wakwicara iruhande, haleluya, urana wakwicara iruhande rwa Petero babambye acurana. Urayabona ukakimira cyose, ndavuga icyacu. Imana iraguha pasi y'agafuka k'umuceri venise kukayihekenya wenyine, arangiza ngo uzicara iruhande rwa Hana wihangane. Ufite inzu y'ibyumba 7 na salo, 2 na salo, 3 na salo, umwaka ugashira ntawe ucumbike, warangiza ngo uzicara imbere. Harya ngo imbobo zakwiwe wayicumbikiye se, imfunguzo ukazirana no ku musego ukanayirarira, mu gitondo ikabyuka icaho ukazibuka Imana ko ayicumbikiye ukanayirarira. Irange ryawe se reka da, aya makara wakora byose ngo urusengero ruba rufunze, wazaje ugapfura ibyatsi. Ubwo urabona uzicara hehe ko ari inyari imirimo, ko hafi uzicara ari muri rompu irayo hepfo cyangwa tamutamu kariho uzicara, cyangwa hehe ntago mpazi hafi uzicara ni kuri Nyirangarama. Ariko muhumura bera tuzataha. Kandi reka nkubwire, iyo tugeze ku mirimo ujye ukora imirimo nk'uzapfa ejo, kuko imirimo yose izaheshwa agaciro n'umurimo wanyu.
gatatu kinezeza ni uburyo nzahura n'Imana ndi kuyitegereza ikambona ngikayita iturika igaseka. Ngo reka mbabwire, uwo munsi nibwo Imana izaseka, ngizanyitegereza yita indeba Gogos murazi Samani ni Nyabugogo, yita indeba ndi gucoma, ibona narakijijwe, ibona narihanganye, ibona ndi umukozi w'Imana, ivuga ngo Imana ishimwe ko Teujeni anesheje. Irebe Suzana na Karoli na Nyirambegeti, ivuga ati Imana Nyirambegeta aranesheje koko, nakwejo winga kuri tamu na harahakwebye paka ageze mu ijuru, ngo iturebe iturike iseke, inezezwe ko hari abanesheje. ngo izaseka igitwenge cyitwa guturagara, igibura uko yifata. Yo iyitireba umupfakazi utariyandaritse ati nawe yaje disi. ngo iseka itemba kare, kwikaruma biyinanira, nibiyinanira ngo iyiti dutekenikira mu kuririmba. Mbese ngo izaririmba kubera ibitwenge byayibanye byinshi. Ariko haleluya. Ngo kandi muri icyo gitaramo tuzafatanya nayo kuririmba. Ngo hazaririmbwa indirimbo ebyiri, ngo iya Mose n'iy'umwana w'intama w'Imana. Ariko haleluya, iya Mose izaba iyobowe n'imiryango 12 ya Isiraheli, indi iyobowe na Jesus, abacungujwe n'amaraso y'umwana. Ni ukuri ntajwi ngira, kandi ntago mwandenganya. Mwarepetaga ndi gucoma, murumva mwandenganya? Ntajwi ngira, ariko uwo munsi nanjye nzaba mfite ijwi, nzatitiza uko mbyumva. Ariko reka mbabaze undebere, ngo imyanya yose iba muri korali Imana izayikubira. Ubu perezida, ubu visi, ubu dirija, kwantona, byose izabyikubira, kuko irabizi ko ikoze amatora twamaranirayo. Niyo mpamvu imyanya yose izayikubira. Umwanya idakeneye n'umwe, umwanya wa discipline w'ikinyabupfura ntawe ukeneye, tuzajyayo tucyujuje. Oh haleluya. Ariko ndebera Imana iri kwantona, urabona naburijwe koko ari nayo iri. Muntu utazajyayo uzabubona. Yesu rero agiye kugenda aca umugani ngo abakobwa bangahe? Natangaye, nta mufiyemeri urimo, nta n'umudamu urimo cyangwa umugabo. Afata urugendo rujya mu ijuru, arugereranya n'umukobwa utegereje iki? Umukwe. Ngo 5 bari abanyabwenge, ngo abandi 5 ari abapfapfa. Ndaza kuvuga ibintu bigeze kuri 5 bose bari basangiye, ari abanyabwenge, ari abapfapfa. Ubundi dusenga Imana, tuze kureba itandukaniro ryabo muri iki gitaramo cyiza cy'ububyutse kivuga ngo yewe usinziriwe we byuka uzuke, Kristo abone uko agira gutera. Jambo rya mbere nihuse tubonye ko bose bari abakobwa. Jambo rya kabiri ngo bose bari bategereje. Jambo rya gatatu ngo bose bari batwaye amatabazi, bose bari abagenzi. Jambo rya kane ngo bose barahunikiriye, abanyabwenge barahunikira, hari n'abapfapfa barahunikira. Jambo rya gatanu ngo bose barasinziriye. Natangaye, narinzi yuko abapfapfa ari bo basinziriye, abanyabwenge wenda barahunikira ariko ntibasinzira. Ngo nabo bagize gute? Barasinziriye. Aha ni wagira ngo dusengere tuganirira ahangaha. Naje gusanga ikibazo atari ugusinzira, ahubwo ikibazo nicyo wasinziranye, kuko icyo wasinziranye nicyo ukangukana. Ikibazo si corona, ikibazo nicyo winjiranye mu bihe bya corona, kuko icyo winjiranye mu bihe bya corona nicyo wasohokanyemo.
ariko haleluya. Kandi atanga ndimo mbitekereza usanga nta muhanga mu gusinzira avuga ngo nge ndi umukomando, ndi umuparakomando, ndi marine, mara amasaha 2 mu mazi, ngo nge ndi umujepe, reka ndyame nk'abajepe. Umujepe n'umudaso baryama kimwe. Umupilote n'umunyonzi baryama munsubize, baryama. Umufundi n'umuyede baryama. Dogiteri n'umutayeri baryama. Perezida na dirija baryama. Diakoni n'umunyagice baryama. Kandi ibimenyetso byo gusinzira ni bimwe, n'ukugona. Kandi kuva naba sindabona umuntu ugona mu kinyabupfura. Nge mvuye kwiga mu Bwongereza, reka ngone mu Cyongereza. Abantu bose bagona. Munyemerere mu buryo bw'umwuka uru rugendo turimo tujya mu ijuru, mu yandi magambo nta utasinzira. Ntiwakwangwa n'igihe imyaka waba umaze mu gakiza, nta utasinzira. Ndavuga ibintu bigeze kuri 3 ushobora gutuma abagenzi basinzira. Ntabwo twakubwira ngo byuka tutakubwiye ibyagusinzirije. Mani baho umugisha, mwahisemo teme nziza.